ntabwo yatinze ariko nyine byambayeho muri ayo mezi atatu najyaga nicara nkumva ntabwo nishimye nta byishimo mfite pe umwana yarira nyine ukumva nawe ugize agahinda ntunatekereze ngo uvuge ngo uyu mwana hari kina kine urumva we kubishyira ku murongo byose murabizi ikintu ya mezi atatu ya mbere ubu kibyara urumva hari na pain ubugica nyine hari na pain ubugifite nyine bya ntago wabura nyine kwakunda uba warabazwe se biraryana murabizi none nge naje gusanga umva twarayijoro ntago ryabaye rirerire nge njya mvuga nti imana yarakoze ha nge njya mbona isengesho ry'umudamu twite imana iryumva byari ibintu bitoroshye bwari uburibwe ryari ijoro nyine ryo kuri urumva nageze kwa muganga twageze kwa muganga nka saa tatu mbyara mu gitondo saa moya sabaga imana igihe cyose mu isengesho ryanjye naravugaga nyagasani uzaba ni nanjye nyine igise cyo umubyeyi agomba kucyumva iryo nihame pe ugomba nyine uwabyaye neza ugomba kucyumva nasabaga imana nkavuga nyagasani uzamfashe hari ikintu njya nibuka cyambereye nyine cyaranstresheje cyane muraho mumeze neza nitwa Batamuriza cyangwa Queen of Chita uyu munsi ndi ngenyine naje ngenyine reka mfate umwanya nshimire abakoze subscribe abangaragarije urukundo abanyeretse ko turi nyine abanyeretse ko turi kumwe comment ndazibona like ndazibona umva ndabashimiye cyane n'abatarakora subscribe nimugende muyikore rwose kugira ngo ntimuzajye mucikwa n'ibiganiro nzajya mbagezaho uyu munsi naje ndi ngenyine ngira ngo murabibona ushobora kwibaza ngo uyu munsi ko yaje ari wenyine biragenda gute uyu munsi nifuje kubasangiza urugendo rwanjye rwo gutwita kubyara ndetse no kurira muri make ni urugendo rwanjye rwo kuba umudamu nyine uko byari bimeze uko byagenze nimucikwe uyu munsi rero nifuje kubabwira nyine ni urugendo utari rworoshye ariko ni urugendo rwiza kwitegura kuba umudamu kwitegura kuzana umuntu ku isi kwitegura kuba nyine wagira ikiremwa muntu nyine uvuga ati uyu ni uwanjye ni umwana nabyaye byari ibintu bitoroshye ariko mbere na mbere ndashima Imana yemeye ko ngira nanjye uwo mugisha wo gutwita kuko ndabizi neza ko ubu buzima bwa buri munsi dufite abantu benshi abo tubona abo tuzi inshuti zacu batagiriye umugisha wo gutwita cyangwa wo kugira babakomokaho mbihanganisha cyane nyagasani akomeze aborohereze natangira mbabwira uburyo menya ko natwise byari ibintu byiza byari ibintu binteye ubwoba nari mfite amasiko menshi murabizi nyine umudamu wamenye ko atwite ubu ufite ibibazo byinshi cyane wibaza sinzi ko n'abandi ariko bibagendekera ariko njye najyaga nicara nkibaza se ndatwite koko mpita umuntu se ntago najyaga niyumvisha koko nyine ko mfite umuntu mu nda yanjye ariko koko biba ari ibyo igihe kiragira ukajya kwa muganga bakakubwira koko uratwite ufite ikiremwa muntu ugomba kwitwara gutya ugomba kurya ibi ngibi urugendo rwanjye rero rwo kumenya ko ntwite narabimenye nyine kwa kundi buri mu gihembwe cya mbere murabizi abadamu ufite isereri uhorana isereri uhorana nyine ubunebwe ya sereri kwa kuruka mu gihembwe cya mbere njye byari ibintu bitanyoroheye umva nabaga numvaga nyine kwa kundi uba wumva wa cyo genda nifite akazi yego ariko nyine byari nyine ibintu bitoroshye uba wumva wakwibera mu buriri najyaga numva ibiryo nkumva birambanga nyine kwa kundi wumva umwuka w'ibiryo nyine ukumva ni ikintu cyambangamiraga cyane nkumva nakwibera mu buriri nyine kumwe uba wumva ufite umunaniro ufite ubunebwe byari ibintu bitoroshye ariko nyine byarabaye nyine twabonye umwana
mu gihembwe mbyihutishije nyine mu gihembwe cy'abiri nagizemo utubazo nyine two kwa kundi umva nyine ukuruka cyane hari ikintu njya nibuka cyambereye nyine cyaranstresheje cyane kwibrosa abadamu batwite sinzi nimba bijya bibaba kwibrosa nyine byabaga ari ikizami gikomeye cyane buri gitondo nyine byamberaga ikibazo nyine kwibrosa egare kuruka murabyumva byari ibintu bitoroshye igihembwe cya kabiri rero ntago nari umuntu ufite imbaraga narakoraga no mu rugo nyine byari ibintu nyine ntago byangoye usibye kumva kwakundi nyine kwakundi uba wumva afite ubunebwe nyine cyangwa isereri kuko utwite byo ntibyabura mu gihembwe cya kabiri ntabwo byabura ariko ho ntago nabaga mfite imbaraga nyinshi nari umuntu ukomeye ukora no mu rugo nabaga ndi mutuntu nyine twinshi uturimo two mu rugo murabiza abadamu ni naha handi none utangira kumva umwana akina mu nda kwavuga ati wow noneho ndimo ndumva umwana nyine bwa mbere iyo bicikubaho urikanga cyangwa kuvuga ni hikimbayeho ukibuka kufite utwite ni moment numvise ishimisha kuba wicaye uri cyangwa uri nko mutuntu ukumva umwana nyine arakina mu nda ni ibintu byashimishaga nyine ufite uba ugifite na ya matsiko noneho uvuga ati igihe kiregereje cyangwa ndi muri mu gihe kiniki ngiki nditegura kwibaruka biba ari ibihe byiza ndanibuka icyo gihe nibwo nyine nibwo uba ugiye kumenya sex y'umwana ari ibintu byambayeho nige njya kumushende kuroge bwa mbere ariko nagiyeyo inda nyine sex y'umwana itaragaragara barambwira ngo nguzabyara umwana wese n'umwana ari kurumva ku mwana wa mbere bumva ufite amatsiko menshi ufite byinshi ushaka kumenya cyangwa ikintu bakubwiye ukishyiramo nagiye bwa mbere ndibuka ntabwo ndivuga ahantu nagiye ku mujenekologe arambwira ngo utwite ngo turabona nyine ngo ufite umwana umutima uratera neza nta kibazo umwana ameze neza mu ndarakina ngo sex ntigaragara neza ariko turabona uzabyara umukobwa umva twaratashye n'umugabo icyo genda byuka twari turi kumwe kwa muganga tuvuye nyine kwa muganga ku mujenekologe bari nyine batubwiye ko turi bubyara umukobwa twatashye twabyishyizemo kandi mu byukuri umwana wese n'umwana turabyemera kandi ni byiza ariko nyine twatashye twabyishyizemo tukaya twicara tugasenga agakobwa kacu mana bizagende gutya na gutya ababyeyi murabizi ufite umwana mu nda uhora umusengera uhora nyine umwifuriza ibyiza murabizi nyine amasengesho tuba dufite kuva kuri wa munsi utwise umwana murabizi cyane natwe ubu twaragiye koko turicara kwishyizemo ko nyine tuzabyara umukobwa noneho umunsi hagezeho nyine ikindi gihe turavuga reka nyine kansubire kwa muganga ariko noneho nagiye ku bitaro bitandukanye naho nari nagiye bwa mbere barambwira madamu bitenda ababwira ni byiza ndababwira umujene programme baza uzi umwana utwite se ndabona ari umutipe ndavuga nti nibyo se arambwira ati yego arambwira ko utunguwe se bigenze bite ndambwira byagenze gutya nyine bwa mbere nagiye guca muri ekogarafi nyine ariko inda yari ikiri nto bambwira ko nzabyara umukobwa barambwira turabona ari umuhungu ntabwo nabyakiriye neza kamemu narishimye kuko umwana wese n'umwana we nyagasa naba yaguhaye uba ugomba nyine kumwakira umwishimiye ubwo natashye nyine nsa nu urumva nari mfite icyo twari dufite icyo twishyize mu mutwe njye n'umugabo wanjye twumva ko nyine tuzabyara umukobwa ubwo nyine nari njenge nyine yari yasohotse gato ndamubwira none ukuntu byagenze bambwiye ko tuzabyara umuhungu arambwira nta kibazo umwana wese ni umwana nyine ntupanike ndambwawe ya nta kibazo nuko nyine twe twarabyishyizemo ahubwo icyiza nuko nyine cyagiye cyo kuvuga ngo utangiye kwitegura kugura imyenda se gushopinga ibintu by'umwana cyari kitaragena nyine urumva ko iyo mba naratangiye gushopinga ibintu by'umukobwa mba narahiye noneho cyagihembwe cya gatatu rero cy'umudamu witegura kubyara nyine uba uricara ukavuga ngo noneho uko byagenda kose wa munsi nahawe uregereje
igihe kirageze kiba ari igihe kitoroshye kuko umva ubugeze mu gihe kuryama biba ari ikibazo uraryama ukumva ntushoboye kuryama hahandi umuntu nyine ubwira umva unaniwe ufite umunaniro ariko shangiye kuryama byarananiraga pe ariko nkeka ko ari nabandi babyeyi bibabaho giye kuryama byarananiraga ukumva amatako yarushye guhindukira kubyuka ngo wicare bisaba nyine ngo ubyuke wicare urebe nyine uhindukire uhindukire undi musaya biba ari ibintu bitoroshye ariko ni byiza ni experience nziza ndanabyibuka ko umva nyine mugembwe cyanyuma kumwe ubuvuga ngo noneho wariteguye nditegura kujya kubyara igihe bampaye kiregereje uziko urya ibiryo aba mama murabizi urya ibiryo bike ariko umva urara wumva umeze nabi inda yuzuye kandi ubwo nyine umva wagerageje kurya utuntu duke ibyo bintu byambayeho sinzabyibagirwa najyaga ndara nicaye kenshi hari n'igihe nge najyaga njya kwicara muri salo nkareba filime kugira ngo nyine ngabanyijoro kuko ntabwo nabaga nshoboye nyine kuryama nyine nk'ukuntu kwakunda ujya kuryama wumva unaniwe ariko bikanga bikanga neza neza rwari urugendo rutoroshye ndibuka icyo gihe mu gihe cya gatatu kwakunda nyine uba witegura kujya kubyara najyaga ndeba kenshi cyane amavideo nyine y'ababyeyi nyine bitegura kubyara y'abagore nkazireba koko nkazireba umva hari nko ku munsi narebaga nka video nkenye nkareba uwo babaze nyine murabizi ko kuri YouTube haba hariho nyine amavideo menshi yerekana nyine abadamu babyara ruba ari urugendo rutoroshye ariko nyine ruba ari urugutegurira kubona icyiza cyangwa kubona nyine ibyishimo mu muryango igihe cyarageze rero ndabyibuka hari mu gitondo umunsi nyine nagombaga kujya kubyara nge nabyaye mbere y'icyumweru ariko ibyo bintu n'abadokitere barabikubwira abajenekologi bakubwira ko iyo igihe cyo kubyara nyine cyegereje cyangwa itariki baguhaye bakubwira ko ushobora kubyara mbere y'icyumweru cyangwa nyuma y'icyumweru nge niko bari barambwiye koko byarabaye nabyo nyuma y'icyumweru ariko nyine ni cyagiye ubuvuga ngo warateguye valize warateguye nyine bya bintu by'ibanze umwenda umwana azavukiramo nyine ibikoresho nk'ibyo byose ababyeyi murabizi uba warabiteguye ndabyibuka umunsi njya kubyara hari mu gitondo umugabo yite ari kwitegura kujya mu kazi noneho ngenda n'indyamye ariko ntasinziriye ndyamye numva nyine akantu karamfashe mu nda ariko umva mbabwize ukuri icyo kintu cyaramfashe kuko mva cyamfashe nk'amasegonda 40 noneho ndavuga nimba urumva nyine hari imbere y'icyumweru ngo njye kubyara ntago n'expectingaga ko icyo gihe nabyara ariko byarashobokaga kuko ni nako byagenze iryo joro nyine twahise tujya kwa muganga ubwo mu gitondo nyine ikintu cyaramfashe mu nda umva kiramfata koko mbura umwuka mbura ubutaka ndavuga ibi bintu ni ibiki bimbayeho mpita mbwira umugabo hari ikintu numvise arambwira ni igiki urumva we yarimo yitegura agiye kujya mu kazi arambwira ni igiki ndamugasha ikintu kiramfashe ariko ntabwo nzi icyo ari cyo yarambwiye muri blague nyinshi cyane yarambwiye umva sheri tegura imyenda utegure ibintu byose wicare witeguye ko umunsi tujya kwa muganga umva koko byarabaye urumva yagiye mu kazi turasezerana nyine turatandukana ajya mu kazi nge nirirwa mu rugo niriwe muri activities zisanzwe kuko uwo munsi ndanabyibuka naryamyeho nk'isaha nyine ikigoroba saa cyenda ndabyuka ndambara njya muri siporo nakoze siporo nk'isaha yose nyine nkora marche nkajya nduhuka umva nagenze n'ahantu hanini uwo munsi sinzabyibagirwa rwose mbyarane nakoze siporo numvaga mfite n'imbaraga ubwo nagiye muri siporo mvayo ndataha ndiyuhagira nkora dushe nyine mfata furuwi nicara kuko iryo joro nyine numvaga nyine navuye muri siporo naniwe ukuntu noneho urumva cya kintu cyari cyamfashe mu gitondo nari nanakibagiwe ariko nyine banza kari nk'agasinye kanyereka ko uwo munsi ndi bubyare ubwo bwarije nyine bigera nijoro iryo joro sinanariye kuko numvaga ntafite apeti numvaga nanyweye icyayi numvaga nta peti mfite nari ndyamye rero ari nka saa mbiri noneho ndyamye numva
numva muzi muzi bwa buri bwo umuntu abafite iyo ari muri period niko giye byatangiye nyine numva mu nda hari utuntu turi kundya turi kundya icyo nakoze nabwiye umugabo nyine we urumva yarakiri mu kazi ndamubwira nti ndumva bimeze gutyo arambwira regana size mbikubwiye wowe ube ready ndaza mukanya umva ntibyanatinze rwose unyine byagiye bikomeze byiyongera nkajya numva nyine uburiye mu nda tukandya tukarekura ndabyibuka nahise mpamagara umugabo naramubwiye araza ahita aza mu rugo mbwira na mama mbwira na belle-mère wanjye arambwira ati nimba bimeze gutyo mwitegure mujye kwa muganga mushobora kubyara twaragiye umva iryo shuro ryo kubyara ngira bintu byo kubyara nyine ni ikintu wabona utas nyine udafite ikintu wasobanura usibye umuntu nyine ubizi warabiciyemo ni we nyine ufite ikintu wabisobanura umva twageze kwa muganga barambwira nyine baratwakira batwakiriye nyine barambwira ngo uri kuri kabiri nukwicara nyine ugategereza nyine urugendo rwose rw'ibiri bukurikireho iryo joro ryari joro ritoroshye umva urugendo rwanjye rwo gutwita iyo najyaga nibuka ko ijoro rimwe nzabyuka cyangwa umunsi umwe igihe kizagera nkajya kwa muganga kubyara numvaga ubwoba bunyuziyemo nyine bitewe n'amakuru baba barumvise ngo igise kubyara ibintu nk'ibyo nyine narabitinyaga ntabwo mwabyumva uwo munsi nyine warageze nyine turagenda kwa muganga barambwira uri muri kabiri urategereza nari ndi kumwe n'umugabo ndi kumwe na sister wanjye ariko igihe cyarageze urumva umugabo wanjye we arataha nyine ntabwo nabyaye hari kuko biriya bintu ni ibintu bibabaza birababaza igise kiraryana pe uraburibwe uziko igise kikurya nta marira wabona ntayo pe nta nubwo umuntu nta nubwo umenya nyine ahantu amarira yagiye hari umuntu nabwiye ngo igise ngo iyo uri kugise ngo ubura marira arambwerega umuntu arira nyine urira nta kintu urabona nyine uburaho ngaho nyine nta kintu uzi umva twarayijoro ntago ryabaye rirerire ngenjya mvuga nti Imana yarakoze ha ngenjya mbona isengesho ry'umudamu utwite Imana iryumva byari ibintu bitoroshye bwari uburibwe ryari ijoro nyine ryo kuri urumva nagese kwa muganga twageze kwa muganga nka saa tatu byara mu gitondo saa moya saa mbiri nyine urumva ijoro ryose nyine ryari ijoro nyine ryo ku ry'ububabare murabizi ibise byatangiye kundya ari byinshi nko guhera saa cyenda ariko ntago nge nasabaga Imana igihe cyose mu isengesho ryanjye naravugaga nyagasani uzaba ni nanjye nyine igise cyo umubyeyi agomba kucyumva iryo nihame pe ugomba nyine uwabyaye neza ugomba kucyumva nasabaga Imana nkavuga nyagasani uzamfashe sinzatinde kugise umva byarabaye pe nago nyine navuga ngo sinababaye narabyumvise ariko ntago nagitinze kuko tuza ababyeyi ujya kwa muganga akamara iminsi ibiri kugise iminsi ibiri umwe se itatu barahari pe babikubwira bibaho nge rero ibyo nasabye Imana yarabimpaye pe ntabwo natinze kugise ariko nyine cyarampaye cyara nyine naracyumvise amasaha nacyumvisemo nyine narababaye pe Samoya saa mbiri twaribarutse Imana iduha umugisha tubyara umwana mwiza w'umuhungu tubona umwana muzima na mama we muzima nyine nanjye nari muzima nshimira n'abadokteri badukurikiranye batubaye hafi nyagasani azabaha umugisha muri abantu beza kuko nyine ugiye kwa muganga nyine uba ni ibintu nyine uba utazi ni ikintu umenye uwo munsi kiri bukubeho nyine uhura n'abaganga bakubwira ko haje humura biragenda neza urabyara neza none nta kintu cyashimishije sinzi ko nyine namwe byababayeho kumwe umara nyine kubyara nge nabyaye neza nyine kumwe umara kubyara bakubwira ngo wow felicitation umva nahise vuga ni usiko bya bintu mbikoze koko bwari urugendo rwiza twarabyaye ntabwo twatinze kwa muganga turataha
nyuma yo kwibaruka rero hari ikintu nabonye ababyeyi tuba tutazi kandi umva kinini gikomeye pe umuntu nyine abayumva ko uzabyara nyine kumva gutwita ubawumva nyine ari ibintu bikomeye biraho ngaho ariko babyeyi bavandimwe kurera buranirwo rugendo rugoye nirwo rugendo rukomeye nirwo rugendo umubyeyi yakakwiye kwicara akavuga akaru nyine ukarusengera nyine ugakomera ukamba nyine ugakomera mu mutwe mu maranga mutima mu bitekerezo kuko ni ikintu ugiye gukora kitazarangira kandi urumva ni ikintu ubutangira kokanya utaruzi ariko ugiye kujyamo kandi ugomba gukora neza waba urwaye waba utorwaye waba wishimye waba utishimye umva je ni urugendo rwangoye kuko umva ya mezi atatu ya mbere murabizi ikintu ibintu biba bimeze ntago biba byoroshye nge rwose umva byaraninyuzuye murabizi ikintu ya mezi atatu ya mbere ubukibyara urumva hari na pain ubugica nyine hari na pain ubugifite nyine bya ntago wabura nyine kwakundi ba warabazwe se biraryana murabizi none nge naje gusanga shana uko nyine umuntu aba yifuza ko wabyara neza wabyara ubazwe ikingenzi nuko buri bubone umwana muzima na nyina muzima ni mba numva nyine yewe ari cyo kintu cyambere ndebaho murabizi nyine bya pain ubucamo nge umva ya meza tatatu ya mbere yarangoye pe hamwe urara wicaye imva hamwe ubutangiye gusinzira umwana ukumva ararize byarangoye byaraniyuzuye ariko nyine nagombaga kubicamo nkanabimenyera murabizi aba mama bamwe nabamwe baradeprima pe bagira depression nyuma yo kubyara kuko ni ibintu ubucamasha utaruzi yego twese dukura muri mu miryango yacu dufite bakuru bacu babyaye abatante bacu abantu bari hafi yacu babyaye ariko sha nyine iyo utarabyara nyine ngo ugire umwana wawe umwe uri burire akabari wo wakeneye nta wundi muntu nyine uvuga nyine ni ngewe nawe yarameza atatu shabiba ari ibintu bitoroshye pe umva nanasabira ababyeyi bari umva bafite abana bato cyangwa bari kukirira ni ujya wumva umubyeyi akubwiye se wansuye wangezeho nyine ukumva akeneye abantu umva ujye unyara kujye kumureba kuko arameza atatu aba ari ikintu kigoye ngiye kuri ngewe rero byari ibintu bigoye kwakundi umwana abari ataramenya gutandukanya amanywa n'ijoro kuko nk'impinja ku manywa ziba zisinziriye pe umva ku buryo ukangura n'umwana ngo umwonsi ariko ari kure we yasinziriye rya joro rero utaramenyera umunaniro umva amarira y'umwana ya buri kanya shabi bari ibintu bitoroshye nge rero nyuma yo kubyara amezi atatu urumva nyuma ya amezi atatu ho nta kibazo nari narabimenyereye nari naratangiye kumenyera kuko nyine urumva ababyeyi bacu baba bakubwira nyine uzonsa umwana gutya uzonsa umwana nyine amasaha nyuma y'amasaha atatu ugomba kumenya kumuhindura nyine ni ibintu nawe ugenda baragutoza akakubwira gutya na gutya ariko nawe uhita nyine urugera ukajya kuri rutine nyine ukabimenyera muri ayo amezi atatu ngewe umwana akiri muto umva nagize aka depression pe umva hahandi umwana arira ukumva nawe warira utaza ahana marira avuye nyine ukumva urababaye mu byukuri nta kintu ubuze ufite nyine ufite ibyo ukeneye nyine mu rugo n'umwana nta kibazo afite ntago arwaye yego ntago umwana abura kurwara kuko ararwara pe nyine bararwaragurika uducurane iki nyine uko agenda kura ararwara umva nagize aka depression ariko ntabwo yatinze ariko nyine byambayeho muri ayo mezi atatu najyaga nicara nkumva ntabwo nishimye nta byishimo mfite pe umwana yarira nyine ukumva nawe ugize agahinda ntunatekereze ngo uvuge ngo uyu mwana hari ikintu akine urumva we kubishyira ku murongo byose umenye ngo umwana ndamuhibere biragenda gutya ndamuhindurira se akene sha biba bitaraza nta kintu buramenyera ariko sha nyine bigeraho umwana gakura birashimisha umva nabonye buri step y'umwana nge yaranshimishaga
uzi kubyuka none ugasanga umwana arimo aragerageza kwicara cyangwa umwana arimo aragerageza gukambakamba buri step yose nabaga mfite amatsiko none nigeze kujya kwa muganga umwana wange arwaye mbaza nyine umupediatre ndamaze ntise ko umwana wange nyine afite amezi urumva hari ukuntu ujya kwa muganga ugahura nyine n'undi mu bebe nawe bazanye kwa muganga ugasanga wenda bafite amezi angana noneho wenda ukaganira n'uwo mubyeyi ukamaze umwana wawe aricara ngo yego ukibuka ko wawe ataramenya kwicara naje gusanga ari ibintu biba ku babyeyi nyine hari igihe tugira pressure ukavuga ngo umwana wanjye ko ageze amezi nk'ayundi akaba ataricara akaba atarakambakambaze akaba ataramenya nyine ataragira ikintu amenya ariko icyo gihe umudokotere yambwiye ikintu numva nicyo yarambwiye ati rero abana bakura bitandukanye kandi koko nibyo ntago mwamenyera kwicara rimwe ntago hari abana baba nyine bifite ibibaraga hari n'undi ukura buri step agezeho nyine atindaho cyangwa agatinda cyane ariko finally nyine nyimba wari ufite amatsiko se umwana wanjye ko adakambakamba umwana wanjye ko aticara umwana wanjye se ko adakunda ibiryo umva bigeraho bikaza pe icyo gihe umudokotere yarambwiye ngo umva Ivete ntupanike urumva yari yaramenyereye niho navuzaga umwana arambwira ntupanike ni ibintu bibaho ntabwo abana nagwa abana nyine ntabwo umwana wamugereranya n'undi ngo wanjye ntabwo arya ngo wanjye ntabwo agenda oya buri mwana akura bitandukanye kandi agakura neza ikingenzi nuko nyine abari healthy ameze neza nyine ubibona kugira umwana biraryoha n'umunezero nanihanganisha abantu bari guca mu rugendo rwo nyine rwo kuba bataragira ibibondo cyangwa bataragira abana ndabihanganisha pe kandi ndabazirikana mu masengesho yanjye urugendo rwanjye rero rwari urwo ngurwo nifuzaga naje gusanga iyo ubyaye cyangwa iyo wibarutse nyine umuntu abayubaha ababyeyi njye ngira umubyeyi ni inshuti yacu turaganira umva nyine abari umubyeyi wawe abari inshuti yawe ariko noneho iyo ubyaye ukavuga ngo mfite umuntu ndeberera sha uhita ubona nyine agaciro k'umubyeyi uwo ari we wese njye nakuze n'ubusanzwe nkunda abana ariko noneho iyo ubyaye birikuba njye nshobora no guca ku mwana nkabona ntatwikiriye neza nkaba nabwira umumama wese watwikiriye umwana n'umugabo wanjye niwe tugenda tubishwanira akambwira ko ugenda ureba abana ukosora abana n'ibintu bitari ngombwa akambwira nyine birizana ntago umenya ahantu bivuye nasoza nshimira ababyeyi ahariho abari bo bose nyine ababyeyi bacu abatante bacu belmeri wanjye uri umubyeyi mwiza ndashimira ababyeyi muri rusange muraba agaciro murabo kubahwa nyine murabo guhabwa byinshi kuko pe muba mwavunitse kugira ngo mugeze umuntu ku isi mwisakrifiya byinshi cyane kugira ngo muhaze abana banyu umva naje gusanga umubyeyi ahangayikira umwana wiwe umva kugeza ashaje pe nta gihe umwana ajya kura ku mubyeyi wiwe muraba gukundwa muraba kwitabwaho umva mudizavinga byinshi cyane nasoza rero mbashimira abagendanye nanjye muri iki kiganiro abakirebye nanabibutsa ko abantu batarakora subscribe nimba nyine muri bashya hano mwagenda mugakandaho kuko